Mwiriho bakundwa nshuti na bene data, ni hirwe n'umugisha ukomeye kuri jye kubana namwe muri uyu mwanya kugira ngo sangirire hamwe namwe umwanya w'ubusabane buvuga ku ijambo ry'Imana na gahunda yayo igenewe iki gihe cy'iherezo. Ariyo mpamvu ndifuza gusoma mu rwandiko rwandikiwe Abaroma igice cya 8:28, ugakomeza muri uru rwandiko rwanditswe n'intumwa Pawulo. Abaroma igice cya 8:28, ugakomeza ahatubwira ati: kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, aribo bahamagawe nk'uko yagambiriye. Kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Abo yatoranije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. None ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Mbese ubwitimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ariyo izitsindishiriza. Ninde uzaziciraho iteka? Ni Kristo Yesu, kandi ari we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana anadusabira. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa n'ibyago cyangwa n'ukurenganywa cyangwa n'inzara cyangwa n'ukwambara ubusa cyangwa n'ukuba mu kaga cyangwa n'inkota? Nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora, twahuhanijwe n'intama z'imbagwa. Oya, ahubwo muri ibyo byose turushirizwaho kunesha n'uwadukunze. Kuko menye neza yuko naho urwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa n'uburebure bw'ikigepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu Mwami wacu. Ibintu byose biberaho kuzana ibyiza. Nimwicare mwese nyamuneka. Dushingiye ku nyigisho rero duhawe na Pawulo, ibintu byose biberaho kugira ngo bizane ibyiza. Byonyine no kuba ubu twisanze turi hano ku isi, dutuye muri iyi mibiri ishobora gupfa, ibyo byose nabyo biberaho kutuzanira ibyiza. Kuba turi muri iyi mibiri ipfa rero, imibiri ipfa igihe gishira kandi ibora, bituma hagaragazwa imiterere y'Imana nk'umucunguzi. Niyo mpamvu hariho ibintu Imana yemera bigatuma hagaragara iyo miterere koko y'Imana. Nuko rero imibereho y'ikiremwa muntu mu ngobyi ya Edeni ndetse no kugwa kw'ikiremwa muntu no muri ibyo byose nk'uko mubyumva nabyo ubwabyo byabereho kuzana ibyiza, kubera ko byatumye hagaragara imiterere y'Imana. Kabone n'ubwo ibibazo rimwe na rimwe ari bibi, ariko nk'uko mubyumvise mu bana b'Imana byose biberaho kubazanira ibyiza. Ikibazo cyo kugwa kw'ikiremwa muntu cyatumye twebwe tuzanirwa ibyiza. Kabone n'ubwo twisanze mu mibiri ipfa ibura kandi igihe gishira, turimo tunyura mu gihembwe kigoye, turimo tunyura muri iyi mibereho, niyo mibereho imwe rukumbi, aho bituma ibiri imbere mu bugingo bwacu bisohoka bikagaragara, bigatuma tugaragariza urukundo rwacu Kristo turugaragariza Imana, maze Kristo nawe urukundo rwe akarutugaragariza.
Rero twumvise uburyo urukundo rw'Imana rwakomeje kugenda rugaragarizwa abana bayo. Urugero turarwumva aha muri Yohana igice cya gatatu umurongo wa 14 ugakomeza avuga ati, kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Mu gihe cya Mose, igihe abantu bakoraga ibibi mu maso y'Imana, ibihano by'Imana byarabaziraga, inzoka ziryana zuzuye ubumara zikarya Abaheburayo, nuko barapfaga. Ariko Imana ibwira Mose iti, cura inzoka y'umuringa uyimanike hejuru ku giti, nuko umuntu wese uraba yariwe niyo nzoka iryana y'ubumara, uwo muntu akitegereza iyo nzoka y'umuringa, uwo muntu ntazaba gipfuye. None se kubera iki? Ni izihe mbaraga zari muri iyo nzoka y'umuringa? Umuntu yuburiragaho amaso yayireba inzoka yamuriye, yarangiza bwa bumara bwawe umurimo bukamuvamo. Ni ukubera ko iyo nzoka y'umuringa, ni ukubera ko umuringa ushushanya ibihano by'Imana. Rero murimo murumva uburyo ibihano by'Imana byari biri aho ngaho, byari muri iyo nzoka y'umuringa. Ni ukuvuga ngo muri iyo nzoka y'umuringa niho hari hamaze gushyirwa ibihano by'Imana. Nuko rero umuntu witegerezaga iyo nzoka y'umuringa, icyaha n'ibihano by'Imana byabaga biri kuri uwo muntu, byaheraga ko bikamuvaho bikajya kuri ya nzoka y'umuringa. Ni ukubera ko umuringa ndetse n'iyo nzoka y'umuringa iratubwira, itwereka ibihano by'Imana, bya byago byamaze, ibyaha byamaze gukurwa ku muntu. Kandi ibyo byarimo bishushanya icyaha cy'Abaheburayo, ariko bamaze kugikurwaho, kirimo kibarwa kuri ya nzoka y'umuringa. Rero murumva uburyo umuntu yasigaraga yarokowe gupfa ndetse yanakuwemo bwa bumara bw'urupfu mu gihe yitegerezaga inzoka y'umuringa. Bamwe barayirebaga ntibapfe, abandi ntibayirebe bagapfa. Nuko rero kubera ko iyo nzoka y'umuringa yashushanyaga Kristo ku musaraba i Karuvari, nuko rero iyo nzoka y'umuringa niyo yari yamanitswe na Mose. Ibyo biratwereka ibihano by'Imana birimo bishyirwa kuri Yesu Kristo umucunguzi wacu. Nuko rero ibyaha byacu byashyizwe kuri Kristo. Kandi Imana ishimwe, kuko Imana iza kubitubaraho, twari gukatirwa tukajugunywa mu nyanja y'umuriro ikuzimu. Ariko mwumvise uburyo Imana ibyaha byacu yabibaze kuri Kristo, we wishyizeho ibyaha byacu, niwe wihinduye icyaha ku bwacu, yishyiraho ibyaha byacu. Mu yandi magambo, ibihano by'Imana aba ari Yesu Kristo byituraho. Rero nibyo byatumye apfa. Kandi nyuma yaho byasabye ko ajya ikuzimu, aho twe twakagombye kuba twaragiye, amanuka ikuzimu ari mu mubiri we wa Teofania ndetse mwuka. Aho niho yabwirije ubugingo bwari buboheweyo ikuzimu. Abo ni bandi batumviye mu gihe cya Nowa. Ibyo tubibwirwa na Petero muri rumwe mu nzandiko ze. Reka tuze turebe urwari rwo urwandiko rwa Petero mutagatifu, aho atubwira ibyo bintu. Petero wa mbere igice cya gatatu umurongo wa 18 ugakomeza avuga ati, kuko na Kristo yabarijwe ibyaha by'abantu rimwe, umukiranutsi ababarizwa abakiranirwa kugira ngo atuyobore ku Mana. Amaze kwicwa mu buryo bw'umubiri ariko ahinduwe muzima mu buryo bw'umwuka. Murumva ko rero yaradupfiriye yishyiraho ibyaha byacu. Rero yapfuye mu mubiri ariko mu mwuka ntago yigeze apfa. Uwo mwuka ni umubiri wa Teofania wo mu kirere cya gatandatu. Rero muri uwo mubiri aha aratubwira ati, ni wo yabwiririshije imyuka yo mu nzu y'imbohe. Abantu bari bari aho ngaho ikuzimu bari mu mibiri yabo, bari mu myuka yabo ariko yo muri icyo kirere cya gatanu. Ya yindi itumviraga Imana kera, ubwo kwihangana kwayo kwategerezaga mu minsi ya Nowa.
Nuvuga ngo abo ni abantu bari barabayeho mu gihe cya Nowa, ariko batigeze bumvira Nowa. Ntibateze amatwi Imana aho yavugiraga mu hanuzi Nowa. Ya yindi itumviraga Imana kera, ubwo kwihangana kwayo kwategerezaga mu minsi ya Nowa, inkuge ikibazwa muri yo bake bararokotse ndetse n'umunani barokokeye muri ayo mazi. Murumva rero uburyo Nowa yarabwirizaga ndetse yakomezaga no kubaka inkuge, akamenyekanisha yuko azaza umwuzure. Byari ibintu bisa nkaho mu myumvire ya kimuntu bidashoboka, ariko Imana ivuga yuko azaza umwuzure, kandi koko uwo mwuzure waje kuza. Ariko bakavuga bati hashize imyaka 20 Nowa abwiriza ibintu ntago biraba. Kwihangana kw'Imana kwari kugikomeje, niyo mpamvu bitazaga. Ariko kwihangana kw'Imana kwakomezaga kwaguka kubera nde? Kubera Nowa. Kwihangana kw'Imana kwari gutegereje muri rya minsi ya Nowa ko Nowa arangiza kubaka inkuge. Nuko nk'iyo umwuzure uza Nowa atararangiza kuzuza inkuge, nawe yari gupfa we n'umuryango we. Nuvuga ngo kwihangana kw'Imana n'imbabazi zayo zakomeje kwagukira Nowa. Mu yandi magambo, umwuzure ntabwo washoboraga kuza Nowa ataramara kuzuza iyo nyubako y'iyo nkuge, yarangiza akayinjiramo. Nuko Imana akaba ariyo kandi ikinga urugi, nk'uko nyuma byaje kugenda. Kandi igihe yujuje inkuge, Imana yaramubwiye ati uhereye none nyuma y'iminsi 7 hazaza umwuzure, wowe n'umuryango wawe, injirana n'inyamaswa ndetse n'ibiguruka, mwinjire mu nkuge. Bose barinjira, Imana ikinga urugi, umwuzure uraza. Ku munsi wa 7 umwuzure uhera kuramanuka, kuko abantu batamenye bamaze imyaka iri hagati y'100 na 120 bumva kubwiriza kwa Nowa. Ariko mwitegereze imyaka 100 yose, tuvuga imyaka 100 yo kubwiriza, ariko nta wigeze ahinduka muri bo. Kwihangana kw'Imana kwari gutegereje Nowa, kubera ko Nowa yagombaga kubanza akuzuza inyubako y'inkuge. Rero guhera mu minsi ya Yesu n'abigishwa hakomeje kubwirizwa yuko hagiye kuza iherezo ry'isi, ko haje ibihano by'iherezo, akaga gakomeye, ko hagiye kuza ibihano byose by'Imana. Byakomeje kubwirizwa ko ibihano by'akaga gakomeye bizazira ibiremwa abantu. None ubu bimaze kumara imyaka igera mu 2000 byibuze, ni hafi aho ngaho. Ariko ibi byose bishize bitari byaba. Bamwe baravuga bati ariko se niba barakomeje kubivuga babibwiriza kuva mu gihe cy'abigishwa, na Yesu ubwo akabivuga, kuki bitari byaza? Ni ukubera iki? Ni ukubera ko Kristo arimo arubaka itorero rye, urusengero rwe rwo mu mwuka. Rero ntabwo ashobora gusuka ibihano by'Imana mu biremwa abantu ataramara kuzuza itorero rye, ari ryo rigizwe n'abacungujwe n'amaraso ya Kristo, bafite amazina yabo yanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Rero murumva uburyo byose biraho kuzana ibyiza. Imana ishimwe ko ibintu by'Imana bitari byaza mu biremwa abantu, akaga gakomeye. Imana ishimwe ko katari kamanuka mu biremwa abantu. Na n'ubu tukaba tukirangaha turi bazima, turimo dukora mu murimo wa Kristo, dukomeje kujyana ubutumwa ahantu hose, kandi tukakira ijambo rye rihishuwe, tukanyurwa n'iri jambo ririmo guhishurwa. Ariko umunsi umwe urugi ruzakingwa nk'uko urugi rw'inkuge narwo rwakinzwe. Reka tubyumve, byanditse aha mu gitabo cy'Itangiriro, aha tubwira yuko Imana ariyo yakinze urugi rw'inkuge. Katuze turebe igice cya 7 ku murongo wa 4 ugakomeza. Kuko iminsi 7 nishira, nzashyanisha imvura mu isi iminsi mirongo ine ku manywa na nijoro, nkarimbura ibifite ubugingo naremye byose, nkabitsemba mu isi, nawakora byose uko Uwiteka yamutegetse. Ubwo umwuzure w'amazi wabaga ku isi, Nowa yaramaze imyaka 600 avutse. None reka dusome no ku murongo Veamos
umurongo wa 13 uko hatubwira kuri uwo munsi Nowa yinjana muri ya nkuge na Shemu na Hamu na Yafeti abana be n'umugore we n'abakazana be uko ari batatu binjanamo n'inyamaswa zose nk'uko amoko yazo ari n'amatungo yose nk'uko amoko yazo ari n'ibikururuka hasi byose nk'uko amoko yabyo ari n'ibisiga byose nk'uko amoko yabyo ari n'inyoni zose n'ibifite amababa byose birinjira bisanga Nowa mu nkuge bibiri bibiri mu bifite ubugingo birimo umwuka w'ubugingo ibyinjiye byose ibyinjiye byari ikigabo n'ikigore byo mu bifite umubiri byose uko Imana yamutegetse Uwiteka mukingiraniramo nimwumva ko ari Imana yakinze urujya aho ngaho Uwiteka amukingiraniramo umwuzure umara mu isi iminsi 40 amazi aragwira aterura ya nkuge ishyirwa hejuru y'isi amazi arakwira cyane arushaho kugwira cyane mu isi ya nkuge ireremba ku mazi rero nimwumve no muri Luka igice 13 cya 13 umurongo wa 22 ugakomeza avuga ati Yesu ajya mu midugudu n'ibirorero yigisha ari mu nzira ajya I Yerusalemu umuntu aramubaza ati databuja mbese abakizwa ni bake nawe aramusubiza ati mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye ndababwira ukuri yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe nyiri inzu namara guhaguruka agakinga urugi namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti aho ni ku rugi mugatangira kurukomangaho mugira muti mwami dukingurire azabasubiza ati simbazi sinzi naho muturutse mwumvanga ko nanone Kristo avuze yuko urugi ruzakinga urugi rw'imbabazi urugi rw'ubuntu kandi Kristo niwe rugi Nokoro Kristo we nk'urugi urugi rwinjira mu gihe cy'ubuntu kugira ngo ubone uko uhinjira ubone agakiza urwo rugi ruzakingwa kandi Kristo ntago azaba akiri nk'umutambyi mukuru mu ijuru akoresha amaraso ye bwite kugira ngo yingingire kubera yuko azaba yahagurutse ku ntebe bw'amihongerero igihe azaba huzuye umubare w'abagize umubiri banga wa Kristo igihe azaba hinjiye hanakusanyijwe hamwe n'uwanyuma mu ntore z'Imana ndetse yamaze gushyirwa mu biribanga wa Kristo icyo gihe inyubako y'itoro rya Yesu Kristo izaba yuzuye ariko rusengero rwo mu mwuka nuko rero urugi rwinjira muri iyo nzu ariyo nzu y'Imana itoro rya Yesu Kristo urwo rugi ruzakingwa nuko hazasozwa ibiri mu mugani w'abakobwa 10 nimwumva aha mu gice cya 25 umurongo wa 10 ugakomeza tudasoma hano henshi ahavuga ati navuga ku bari babapfapfa n'abari babanyabwenge nuko bagiye kugura abo n'abapfapfa bagiye kugura umukwe araza abari biteguye binjana nawe mu bukwe urugi rurakingwa ni bande binjanye n'umukwe n'abari babanyabwenge bari bafite amavuta mu matabaza yabo abari babanyabwenge n'abari babapfapfa bahagarariye iyobokamana rya Gikristo bose igice kimwe n'abanyabwenge no kubera ko bo bakira umwuka wera bityo bagahabwa ukundi kuvuka gushya nawe ikindi gice cy'abo bakobwa ntago bakira umwuka wera nuko rero nta nubwo bahawe ukundi kuvuka gushya nuko rero ntago bafite umwuka wera nta mavuta bafite mu matabaza yabo abo nta mavuta bafite umwuka wera nta mwuka wera bafite imbere muri bo Después vinieron también las otras vírgenes diciendo, Señor, nyuma yaho haza nabo bandi bakobwa kandi nabo barabaza bati ku murongo wa 10 bagiye kugura umukwe araza abari biteguye binjana nawe mu bukwe urugi rurakingwa aho nanone twumvise mu magambo Yesu ubwe yivugira twumvisemo ko urugi ruzakingwa urugi rwinjira mu nzu y'Imana mu itoro rya Yesu Kristo hanyuma abakobwa bandi nabo baraza barahamagara bati nyakubahwa nyakubahwa wadukingurire nawe arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ntabazi ndababwira ukuri yuko ntabazi nuko mube maso kuko mutazi umunsi n'isaha yo kuza k'umwana w'umuntu
aho nanone bundi bushya twumvisemo imibereho nk'aya indi yabayeho mu gihe cyanoa kurugi ruzakingwa igihe ariko hazaba hamaze kuzura inyubako y'urusengero rwo mu mwuka rwa Kristo. Rero ni nka kwa kundi hubatswe inkuge nyuma yo kuzura urugi rurakingwa. Rero bizamera nko mu minsi ya Noa aribwo cyagiye urugi rwarakinzwe ariko rukingwa inkuge yuzuye. No muri Matayo 24 umurongo wa 36 ugakomeza haratubwira ati ndetse na mbere yaho gatoya 24:34 ndababwira ukuri yuko abo ubwoko batazashiraho kugeza aho ibyo byose bizasohorera. Ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntazashira na hato, ariko uwo munsi n'isaha ntawe ubizi naho baba bamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana, keretse data wenyine. Uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Ntimwumva se ko iyi minsi yacu igeranywa na ya minsi yacyagiye? Mu kuza k'umwana w'umuntu rero biragiranywa no mu minsi ya Nowa. Mwumva uko mu minsi ya Nowa byari bimeze? Kuko nk'uko bari bameze mu minsi ya Nowa ni nako bizamera mu kuza k'umwana w'umuntu. Kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, kugeza umunsi Nowa yinjiye mu nkuge, ntibabimenya, ntibabisobanukirwa. Niki batasobanukiwe? Ntabwo basobanukiwe gahunda y'Imana yari ijyanye n'igihe bari barimo. Ntabwo basobanukirwe yuko ibihano by'Imana Noa yavugaga ko ibyo bihano by'Imana bizaza. Iryo ryari ijambo ry'ukuri ry'Imana. Ariko bo ntabwo basobanukirwaga uburyo umuntu amara imyaka ijana arimo abwiriza ibintu ngo ibyo arimo abwiriza bibere ukuri. Ntabwo babisobanukiye ko imbabazi z'Imana nizo zari zigikomeje kuba zigihari kubera Nowa yari atarangiza kuzuza inkuge. Rero iyo umwuzuru uza ataruza inkuge, Nowa nawe yari gupfa. Rero umuhanuzi ukomeye w'igihe Kigali niwe warimo atangaza ibyo bihano nk'umuhanuzi wa dispensation. Rero turumva impamvu no muri kino gihe ibihano by'Imana bitari byaza akaga gakomeye, nibwo ibihano by'Imana bizaba birimo byitura mu biremwa bw'abantu. Kabone n'ubwo kuva mu gihe cya Yesu ndetse n'abigishwa nabo barimo bavuga ko ibihano by'Imana bigiye kuzira ibiremwa abantu, ibyo byose ni ukubera ko Kristo agikomeje kubaka itorero rye, urusengero rwo mu mwuka. Asutse ibihano by'Imana rero akabisuka mu biremwa abantu mbere y'uko itorero rye naryo ryuzura ariko urusengero rwo mu mwuka, yaturimbura natwe ubwacu. Akomeje avuga ati ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose, ni nako no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Rero aho tumaze kuhumva ubu bwira uburebana no kuza k'umwana w'umuntu. Ku murongo wa 44 yaravuga ati nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza isaha mudatekereza ariyo umwana w'umuntu azaziramo. Rero twumvise uburyo ari ingenzi kuba twiteguye duteze amatwi ijwi rya Kristo, ijwi ry'Imana. Ijwi ry'Imana rijyanye n'iki gihe twagenewe kubamo. Nk'uko hariho abantu babaye mu gihe cya Nowa mbere y'uko umwuzuruza, abo bantu bagombaga kuba barimo bumva ijwi ry'Imana ariko baryumvira mu muhanuzi Nowa, kubera yuko uwo yari we umuhanuzi wa kirya gihe kandi yari umuhanuzi w'igihe Kigali disipansasiyo. Niwe wari ufite ubutumwa bw'Imana guhishurirwa ko Imana kugenewe abantu, kabone n'ubwo yari umuntu uciye bugufi, kabone n'ubwo yari afite amadini menshi kirya gihe, kandi akaba hari n'abayobozi b'amadini bakomeye kirya gihe. Umuntu umwe w'Imana yari Nowa. Habayeho abakozi b'Imana benshi ariko habonetse umuhanuzi w'ukuri umwe w'Imana, kandi uwo nguwo niwe abantu bose bagombaga gutega amatwi. Kandi abandi bakozi b'Imana bose bakirya gihe n'amateraniro yabo bari bahamagariwe nabo bose gutega amatwi uwo muhanuzi, kubera ko uwo niwe wari ijwi rizima rihoraho ry'Imana.
ijwi ry'Imana ririmo ribabwira ibintu byari bigiye kuba muri kirya gihe. Nuko rero natwe ubu twageze mu gihe cy'ubwiza cyane kuruta ibindi bihe byose, igihe kimeze kimwe n'igihe cya Nowa, ari bwo Kristo agira ati, ibyo byanditse mu byahishuwe 22 umurongo wa 16, jyewe Yesu ntumye mareka wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero. Rero uko niko muri kino gihe cy'icyerezo abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana, itorero ry'umwami Yesu Kristo rizaba riteze amatwi ijwi rya Kristo ariko ryumvikanira muri marayika intumwa ye atanga ubuhamya bw'ibintu byose bigomba kubavaho bidatinze muri kino gihe cy'icyerezo. Rero uko niko tuzaturimo dutegurirwa guhindurwa muri kino gihe no kujyana na Kristo mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Rero uko niko tuzaba turokotse guca mu kaga gakomeye mu bihano. Ibyahishuwe 22:6 naho aravuga ati, marayika arambwira ati, ayo magambo nayo kuri nayo kwizerwa, kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abantuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata ze ibintu bikwiriye kubaho vuba. None se yamutumiye iki? Kugira ngo yereke imbata ze ibintu bigomba kuva bidatinze. Rero muri uyu marayika, iyi ntumwa, marayika w'umwami Yesu Kristo, ni muri we abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana bazaba barimo bumvira guhishurirwa ko ibintu byose bigomba kubaho vuba muri kino gihe cy'icyerezo, kandi ni nako bityo bazaba barimo bahamagarwa bakusanyirizwa hamwe kugira ngo bategurirwe guhindurwa no kurokoka ibihano by'Imana bigiye kuzira ibiremwa abantu. None se ni gute tuzarokoka? Tuzarokoka twahinduwe tujyane na Kristo mu birori by'uko Umwana w'Intama mu ijuru, mu rugo rwa Data wo mu ijuru. Aho rero ni hari ibirori bikomeye bidutegereje, ibirori Imana yateguye mu ijuru, muri icyo kirere cy'ijuru. Nuko rero hariyaho nta bihano by'akaga gakomeye bizagerayo, gusa ibihano bizabera ahangaha ku isi, niho ibihano bizabirimo byitura mu birimo abantu. Ariko ntago ibyo bihano bizagera mu kirere cyo mu ijuru. Mu ijuru rya 7 ntago ibyo bihano bizahagera, aho Data wo mu ijuru adutegereje mu birori bikomeye by'ubukwe bw'Umwana w'Intama. Rero tumaze kumva impamvu na n'ubu ibihano by'Imana bitari byitura hano akaga gakomeye. Mu buryo tubibona, ibyo turimo tubona byose ibingibi ni ibise, nk'uko babyita ni ibise, ni ibimenyetso, imitingito iri ahantu hagiye hatandukanye, ngaho intambara n'ibindi bindi. Ariko ibihano by'akaga gakomeye byo bizaba ari ibihano by'Imana mu buryo bwuzuye, azaba ari umunsi wo guhora kw'Imana yacu. Rero mwibaze niba ibi byose ari ugutangira, ari ibise, intambara ahantu hose, ngaho imitingito irimo iba ahantu hatandukanye, niba bitumona ari ibintu bikomeye. Mwibaze niharekurwa umutingito ku gihugu runaka kimwe, ibyo bizaba ari ibintu biteye akaga, biteye ubwoba ku gihugu. Mwibaze cyangwa intambara bizamera bite? Bizaba ari ibintu teye akaga cyane, ndetse akaga gakomeye ko kazaba karushijeho. Azaba ari umunsi wo guhora kw'Imana yacu. Ntimugire ikibazo mwebwe, ntabwo tuzaba turi hano. Tuzaba turi mu biro by'uko Umwana w'Intama mu ijuru, turi kumwe na Kristo mu ijuru, turimo tunezezwa, turyoherwa n'ibyo birori bikomeye, duhabwa ingororano kubera ibyo twakoze byose umurimo w'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo. Kuri twebwe byose biberaho kutuzanira ibyiza. Iyo havuzwe ko ibihano by'Imana bizitura hano ku isi, none se ni iki cyiza ibyo bizatuzanira? Nuko Kristo azadutwara, azadukura aha kugira ngo nitube duhari, tutababwaho n'ibihano by'Imana. Azatujyana mu ijuru mu birori by'ubukwe bw'Umwana w'Intama. None se biberaho kuzana ibyiza cyangwa ntabwo biberaho kuzana ibyiza? Biberaho kuzana ibyiza, kuko azadutwara tujyana ahantu hatekanye, mu rugo rwa Data wo mu ijuru. Ibyo byarahanuwe nanone mu isezerano rya kera, muri Yesaya 26:26. Aha tubwira ati, igice cya 26:21, ahavuga ati, wa bwoko bwanjye we, ngwino winjire mu nzu yawe wikingirane, ube wihishe akanya gato, kugeza aho uburakari buzashirira, kuko Uwiteka aje aturuka mu buturo bwe, azanywe no guhanira abo mu isi gukiranirwa kwabo. Isi izagaragaza amaraso yayo, kandi ntabwo izongera gutwikira abapfuyeho muri yo. Rero ako ni akaga gakomeye kazamara imyaka 3 n'igice. Ariko aratubwira ati, shyanga ryanjye, injira mu nzu yawe wikingirane,
ube wihishe akanya gato kugeza aho uburakari buzashirira nuba ngo buzamara imyaka itatu n'igice. Rero uko niko twumvise uburyo ibyo byose byamaze kuvugwa n'Imana. Rero irimo iratwereka uburyo tuzarokoka tukava aha tukava muri kino kirere cyaha ku isi. Tuzahava turi mu mubiri waho ubwiza w'iteka ryose kandi utapfa. Umubiri umeze kimwe n'umubiri waho ubwiza umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo. Ibyo bintu byose rero niko bimeze kuri twebwe. Kubera iki? Kuko byose biberaho kutuzanira ibyiza. Byose biberaho kuzana ibyiza. Nuko nimukataza imbere mukorera umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo, mumukorera iminsi yo kubaho kwacu yose. Rero mu bihe bigoye by'ubuzima mujye mutakambira Kristo azabafasha. Ariko ntimukamwivumbagatanyeho, ntimukivumbagatanye kuri Kristo, ahubwo icyiza usabe Kristo kugira ngo n'ibyo bibazo urimo gucamo by'ubuzima biguhindukire ibyiza, bibe ibyiza kuri buri wese muri mwebwe. Niko nyamigenza mu buzima bwanjye, kandi kabone n'ibibazo bibaho mu buzima bwanjye biberaho kunzanira ibyiza kubera ko Kristo abihinduramo ibyiza. Rero iteka ryose uko niko tuzahora twakira imigisha y'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo. Rero nimukataza iteka ryose murushaho gukorera Kristo amafuti yanyu, amakosa ndetse n'ibyaha byanyu mubyaturire Kristo, maze bijugunywe mu maraso ya Kristo, bityo bihere ko bikurweho mubivanweho, maze musigare mutsindishijwe mu maso y'Imana. None se gutsindishizwa bisobanuye iki? Nuko umuntu asigaye ameze nk'aho mu buzima bwe atigeze acumura na gato. Rero murumva imbaraga z'amaraso ya Kristo atwezaho ibyaha byose, maze tugasigara dutsindishirijwe. Kubera ko ibyaha bihera ko bikayoyoka, ntabwo bitwikirwa, bihera ko bigashiraho bikayoyoka, Imana nayo ntinabibone. Ibyo ni ukubera iki? Ni ukubera yuko ako niko icyo nicyo cyatumye amaraso ya Kristo ameneka kugira ngo akureho ibyaha ku bana b'abahungu n'abakobwa b'Imana bose. Kabone n'urupfu rwa Yesu Kristo, mwumve namwe, narwo rwazanye ibyiza, ibyiza kuri twebwe ndetse no kubyiza kuri we. Kubera iki ari byiza kuri we? Niba yarapfuye, yaravuze ati akabuto k'ingano kataguye mu butaka ngo gapfe kaguma konyine, ntiyadapfa. Yakaba yari ku isi arimo ahagendagenda, arimo agenda kava i Yerusalemu agakomeza akagenda mu Burayi, akajya muri Aziya hagati hara mu Burayi, Amerika Amajyaruguru, Amerika Latina n'ahantu hose akagenda adahuye n'umuntu n'umwe bavugana. Ni ukubera iki se? Ariko yaravuze ati akabuto k'ingano iyo kataguye mu butaka ngo gapfe kaguma konyine, aguma wenyine, yakaba ari wenyine atuye hano ku isi. Ariko Kristo ntabwo ashaka kuba wenyine, arashaka kubana n'abana be bose. Ntabwo yifuza ko twebwe twapfa, arifuza yuko twabaho iteka ryose. Rero umwe wenyine wahagarika urupfu kuri twebwe ni Yesu Kristo. Yaradupfiriye, apfira ibyaha byacu abyishyiraho, maze apfa kubw'ibyaha byacu kugira ngo twebwe tubashe kubaho, kugira ngo twebwe bitazatuma dupfa, ahubwo ngo tuzabeho iteka ryose ariko tubiheshejwe nawe, tubayeho tubanye nawe. Yaravuze ati akabuto k'ingano kaguye mu butaka kagapfa kera imbuto nyinshi. Ni ukuvuga ngo abana benshi bahungu n'abakobwa b'Imana bameze kimwe n'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo, abana bafite ishusho n'imisusire bya Yesu Kristo, kandi bafite umubiri wa Teofaniya wo mu kirere cya gatandatu, umubiri w'iteka ryose, umubiri ufatika utapfa utabora w'iteka ryose, kandi waho bwiza umeze kimwe n'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo. None se tuzamera kimwe na Yesu Kristo? Yego nyine. Akabuto k'ingano iyo kabibwe mu butaka, nyuma yaho iyo hameze agati cya giti k'ingano, icya giti k'ingano cyera izi mbuto zimeze kimwe na ya mbuto imwe yabibwe mu butaka. Ni nako bimeze kuri buri muntu wese, umwana w'umuhungu n'umukobwa w'Imana, nabo bazamera kimwe na Yesu Kristo, bafite umubiri w'iteka ryose kandi wawo bwiza, kandi n'umubiri wa Teofaniya w'iteka ryose nawo. Rero mwumvise uburyo byose biberaho kuzana ibyiza kugeza n'urupfu rwa Yesu Kristo rwatuzaniye ibyiza twebwe twese abakunda Imana
byose bihera ko bikabazanira ibyiza. Byari ihirwe rikomeye cyane kuri jye kuba nari kumwe namwe muri uyu mwanya. Mbahamiriza buno buhamya bw'uko byose beraho kuzanira ibyiza abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana. Rero ntimukajye kwiterera mu bibazo ngo nyuma yaho mugende muvuge ngo erega nabyo bizatuzanira ibyiza, ahubwo niba ibibazo bigeze ubwo biza, mujye mugenda muhangane n'ibibazo by'ubuzima, mugerageze kubisohokamo, ariko ntimukagerageze kubyitereramo mu bibazo, ntimukabyitereremo. Nuko niba ikibazo kije, hangana nacyo, hangana n'ibyo bibazo, usenge Kristo. Kristo azabafasha kugira ngo aguhe igisubizo cy'icyo kibazo, no kugira ngo ibyo byose abihinduremo imigisha, nuvuga ngo atume byose biberaho kuzana ibyiza. Ariko ntibi atari ukujya ngo wewe wikururire ibibazo bizagaragare atari wowe ubyikururiye, ariko niba bije ubyereke Kristo kugira ngo aguhe igisubizo n'umuti, kandi utegereze Kristo. Maze utegereze Kristo aba ari we ukora kugira ngo byose bibereho kuzana ibyiza, aba ari we ubihinduramo ibyiza. Icyami imigisha Yesu Kristo mareka w'isezerano ikabana namwe mwese ndetse ikanabana nanjye, kandi vuba bidatinze twese duhindurwe. Ababura bagomba kuza bose bahamagarwe kandi bakusanyizwe hamwe, maze bityo huzure umubare w'ibanga wa Kristo, maze abapfiri muri Kristo bazuke bari mu mibiri iteka ryose, natwe bariho turi bazima duhindurwe twese hamwe, tujyananwe na Kristo mu by'uko y'Umwana n'Intama mu ijuru, mu izina ry'iteka ry'Umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen.